We. Nakubwiye ujya kunsona ubundeba wewe. Uramba ziki simuse. Ubu nakubona ko narushye. Ngaho ziba nabyumva. Ugiye ese? Tutaze vu madafaku wedi tkoni. None urashaka ko ngufashe iki? Mvugisha neza. Nase nguvugisha ubundi ufite iki kibazo? Mfite ikibazo kinkomereye cyane. Kimeze gute? Hari ukuntu ngwino nyine iyo ubonye umuntu ahetse ibikapu ubona atabuze ahagiye. Ugize ngo atabuze ahagiye? Nyine ubu nabuze icyerekezo ahubwo mbwira ndi kujya he. Nase wowe waje utaze aho ugiye? Nase ndi kujya he nyine mbwira. Ahubwo byibwire nyine urimo urajya he? Ndimo ndashaka ahantu nashingiye umukobwa wanjye. Ahantu washingiye umukobwa wanjye? Banaho ndava. Kugira ngo mwete kure tugende fata igikapu cyawe tuva hano utangiye kuvuga mu rugo rwanjye ngo nta kintu naguze amusenge umva nkubwize ukuri uru rugo ntago ndavamo ndakubwiye ngo vamo urinde uvuga icyaguze si uduturando niko giteye nyuma z'igihumurira utu uzatujyana udeshye n'ipanara amafaranga yose natanze utangiye kuvuga ngo ni London ehe uretse What did you do? Kurangira umuntu n'amafaranga utuye no muri iki cyaro. Ego da, nase ngenje kwamenya kugira ngo sinishye. Ngera ntago ndi buyaguhe. Kubera iki tsata? Kubera yuko ibyo ntago ari ibintu. Sha muzeva kuri ibyo nange burana ngiye kwamenya nanze amafaranga. Ari iki? Narishyuye nawe. Ubwo wari igicucu. Wari igicucu wewe. Nawe rero utampa amafaranga aha buri igicucu. Voye mu rugo umugore ankubise ariko muzinya nawe ugutura tugende uje kunyereka eh muze umva nyine ngumbwire tugende wa kigwarye ba witonze nyine ngumbwire ubwo aho hantu ushaka ko murangira se handi naciya umugabo ari gushukana n'umugore simbizi ibyo nibyaba umva ngumbwire nzagushire igiti na cyawe kugahanga njewe muze ngamba mbabarira basi ugende indizire leta wewe ngamba barira ndahakujya nubabarire mbabarira ndahakujya ariko tazana ujye unyarira inyuma jiwe muze mbabarira rwose mbabara ndakwinginza hari umuntu nashyize agapipike ku gahanga akajya ashaka kubyiherera akananyarira abantu bari kuganira mukaganira akakunyara muka imana peya baba we ni ukuri azizi ibyo ngibyo kikongo ndabigukora bikakubaho muze ngareka amakujyana ngavayo unjyane ibyana yo ntabwo mufite I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ndava mu kazi ngasanga umugore ari yicaye
nagira gute ngasanga umugore habe no gutera aho garirwa mu magambo nabandi bagore nafashe gahunda karata tekereza ko uyu mugaba sigana nancinye tekereza kajya mu bandi bagore yaza akambira ngo nakintu gikanga kandi bagore bavuga ngo bagira umugengira umwana ubwo wowe nakintu umva papa muze hano mbabwire muze hano muze hano mwe Oh my God! Now you are trying to get to the Mushkwan. You are going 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 to Najikubura uzuko abantu basigaye bagenda bavuga ngo urugo rwose gusinya. Hanye mu byumva hari iki? Umva. Hele mu ndabarangura mukobwa. Oya. Njewe rero rero cyo kwimutsa byose ndwaye mugongo. Habone ndagufasha. Umva rata nkubwi. Nimba wamutsiye mugongo wa myanga. Oya njewe tugiye mubwira kabyimbyije igo. Mu rugo rwanda kiyitumbisha kamera n'inji. Basi njewe naje nange kuba hano. Uru rugo tuzajya turukubura. Muzerekanye na kubwiza ukuri. Umwana wawe anyitondere kuko no kumwica nani. Oya nakwitondere n'umwica nange nzakwica. Ndaje tuhabane reka mbe nigiriye munsi ntabwo mufite reka arabatari inzu yange ari kuvuga eh none uzikariye he reka ndumugura ngururu namazi ndamaye uramenye ako kantu ni kabi alekum alem bizi hano ni wanje hano ni wanje dikira papa papa hano ni wanje what hey ndira ndiye bra nukuri firma ndakwanje twetwetere ndati mata ndakwanje Tuleva ibi bintu ni ibiki bibi Na kwangira mu Haye mite ni ba mi Jesus Jesus Umva mugi yanavuze mba navuze yanavuze mba navuze Iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariya wese urupfurwe nawe Uraruvamo uraruvamo niko navuze How much do we have this? Yes! Uwe umwana wanjye baramwisha umwana wanjye Natani wawe utinyuka kumukora umwana wa Kikongo General Ko nanamwica kandi nawe ganga kwira Apfuye tugurana ndiye utabunyihutisha Ukiruka Naba nemeye gupfa akomeza ubu tuvuga ko namugore ugira ku buryo waza mu rugo rwanjye wasa ugore wanjye yanyiruka nda kwirukanye sura za gungira hano naje ngo ntunga nabutunga numugore gye kore bo ntunga yego